Ubwo mperuka twahuriye ahangaha. Yakoze ushobora gusanga ari kino gipangu kabisa. Nta kuntu atari kino gipangu rwose, ko twahagaze hano azamuka ako ni hari ubu ngubu. Mana, n'imbaraga zo kuvuga ijambo ry'abagabo. Uriya mukobwa agiye naramwihebeye, ndamukunda, abizi umutima wanjye. Urabona ko uyu munsi se baranyanga bati ngewe naje nambaye ikositimu, bakunda umuntu ukize. Ko nambaye ikoti ubu barabyemera, ubu baranyemera rwose. Ntari wasi, nta kibazo rwose, ubu ngubu ubu baranyemera. Bagira n'umugisha na dodo zera no mu nzira. Abantu ni abanyamugisha. Nanjye ngomba gushakayo umugore, ngomba gushakayo umugore, kuko abi ni akeza rwose. Kubera ko se muhamagare ko reka ntombore. Iyo tombora iragwaho niho ndajya, haraba ariho nyaho apfa kanze njye hariya. Ndasanga aya mazi ari hano. Yaba bisa neza. Mama we nawe amafaranga bamwishyura hano hantu yakoresheje. Mfashe uyu munsi ase yambaye neza. Mwana, noneho murumuna wanjye sinamukira rwose, anteza mama amashati. Ibintu bimeze neza. Ah, gusa nanga chéri, yemwe aba. Yego. Waje. Witeze wazindukiye mu masuku, ariko none se iyo turi hirya kumobera ukaba ugeze hano kumobera, nta kibazo, ubu nta kibazo. Ubanze mutinya mama wawe. Wambonye uyu munsi noneho banze no finale, banze arenda na gutyo. Wambonye noneho cyagiye naje nambaye Uzindutse. nk'Abafaransa. Uzindutse. Urenga mukwe ntasigara. Cyagiye naje nambaye nk'Abafaransa, ariko noneho iyi style uri kumva ni iy'Abanyamerika. Hari ukuntu uzamura kano kantu, uri kumva, yewe hagahita hasigara kano gutya. Wabibonye? Yewe, ubundi ukagenda agatuza wakararitse nta kintu ugiye gutaha ye. Kumva. Burundi. Mama arahari. Arahari. Ariko gusa amahirwe. Agakunda umuntu uvuga amagambo menshi, nawe ubwo nyine ashaka ibintu. Amagambo mfite nayo kukubwira yuko nkukunda, nuko ngomba kukugira umugore. Undi wowe byihoreye, wigira ikibazo, ntabwo wangeza mu nzu. Sishiri ko mbona ufite igihombo. Nyine hajyayo kumva nyine cya gihe mama araza ndabimubwira, undi nyine ariko murumuna wanjye mbabarire ntimutukane, ni isasu, ntabwo yoroshye. Ubundi akenshi ni nawe nteza, ariko nyine. Ariko chéri, reka nkubaze utarajya ku kindi kintu wenda ubwira, sibyo? Reba hano mu mutwe, nta mvu ubonamo. Nashaje, nashangutse. Sawa nyine, reka nze mbwire mama ko wa Mbase ni utuye tuvu turi kwisiga muri ino minsi? Murahumurirana. Kanze nyine mpamagare mama, amubwire ko waje, aza kureba, kugira ngo nyine twabimuhishe. Uyamuhamagara ntacyo, nanjye ubwo ngubwo agatuza ndakarega. Chéri, umva mubwire nyine, ntubigire birebire. Cyangwa nuko tindikuremo se ntabwo setse? Bigumishemo, ariko nyine nawe ntubigire birebire. Oya, ntari wasi, nta kibazo, nta kibazo, wowe mubwira aze nta Ma, mama, karame, mama, mushyitsi yawe n'umukwe, umushyitsi yaje nyine noneho. Muraho. Uraho. Yesu nashimwe. Mu basilamu baravuga ngo asalamu alaikum. Uyu niwe muchéri wambwiraga, si mwiza? Njyewe urabona nitwa Barayoga. Nitwa Barayoga. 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 Urabona iryo zina ahantu rituruka mu Cyesipanyol, uri kumva? Igihe kimwe negeze kujya guhaha, ndangije amafaranga Urangije umena ifu? Oya, amafaranga yaratakaye. Ndangije mpita mpamagara mu rugo iwacu, ndababwira bati: "Ayo mazi mwari mwashyizeho yo gushyiraho ifu rero muyakarabye abana." Barayoga, niho ryavuye rero. Ubwo rero mpita nitwa Barayoga. Mwese mumeze mute? Uyu niwo mukunzaniye masi mwiza abakozi ngo tuzashaka ngo abasore Inkorera ku mwana. Kugira Inkorera ku mwana uramukoraho wamukoye. Umukwa kose ndimo ndamurambagiza ko. Icara, icara ubimbwire neza. Nicara? Icara. Sina nubwo mwinjiza abantu mu nzu. Mu nzu, icara aha ngaha, icara niko. Noneho icara tuganire. Harya ngo uturutse ahagana he? Yewe, urabona iwacu ni za Mutara, handi haba inka nyinshi cyane. Ngewe ibintu bijyanye n'inkwano ibyo ntimuzagire mute mubidisikitaho ngo bike nzatera umujugujugu. Aho bizafata niho mwebwe muzagira mute, muzavuga ati ziriya nizo tujyana. Inka zirahari rwose, amata avuna imitozo, niko bavuga twebwe. Ko mbona se udasa nk'uwanyweye amata? Ko mbona udasa nk'umuntu wanyweye amata? Oya, wenda usibye yuko ngewe ntakubwira ngo fata ku kaboko wumve, kubera kuri mabukwe. Chéri, fata wumve. Fata. Oya, kunkorera ku mwana navuze ngo Harya. Ntabwo urankuka. Harya, harya. Unkorera ku mwana rero. Ariko murabizi, ariko uyu mwana ndamukunda. Ahubwo se amakuru yanyu? Amakuru yacu ni meza, ariko ndagira ngo ngewe mbanze nkubaze. Okay, impano urayifite? Yego rwose. Impano uyifite, ariko se ukora iki mu mirimo isanzwe inaha muri Kigali? Uri kuhakora iki? Njye se ngira ngo nkorera muri Kigali? Ukora iki rero? Ndi umushoferi, njya hanze, ngewe ndeplase ibintu mbivana hanze mbizana mu gihugu. Iki kimwe nkaba mbijyana no ku kibuga cy'indege. Ubwo ni ukuvuga ngo mva muri Zambia njya i Goma gufata imari nyizana mu Rwanda, cyangwa se nkava Zambia, uri kumva, njya no mu Bubiligi, no mu Bufaransa, njya njyayo hose, no muri Amerika. Ndumva wagira wabamo umukwe. Mama, reka mpamagare murumuna wawe aze amukurebe. Banza usuhuze uno muntu. Muraho. Amaye nka data noneho none se mukobwa, wowe usibye ko nta nubwo nakwemera rwose, ndakubwiza n'ukuri, jewe nihebeye ni umuntu. Chéri, ntabwo yansuhuza, ibaze wanze kunsuhuza. Mva nkubwire rero, jewe wansuhuza utansuhuza. Njyewe nitwa Barayoga, baranzi imihanda yose iranzi, ibikuta bya Kigali ndetse n'ibyo hanze muri Afurika hose baranzi, uri kumva? Uwo nikundiye rero, uri kumva, uyu ni chéri wanjye. Kumva, uyu ni uyu nguyu. Uwo rero w'ibintu byo kuza umbwira ngo ntabwo nawe none ubu ntabwo uremera kunsura. Musuhuza nk'iki ko mukobwa kuba uciye aha ngaha? Chéri, fashe, chéri, fashe. Se uyu ni wa wundi wambwiraga? Rero nta nakubwira. Ariko rero njyewe rwose nimba ari uko ndi umukecuru, hari ibintu njyewe narebye Kare kare. mbona uyu muntu, wa muntu ngo karimo ishakete bayambaraho karuvati. Yari ari kwifatira ubwo ngubwo. Ibi ni byo bigezweho. Uzi ko nanjye ari kukubeshya hano hano ko bana hano bana isoni bana hano Ako isoni. Ko umuntu ufite abageni, iyo umuntu afite Ikintu abageni. cyagoye ngese gutya Iyo umuntu afite rwakubeshya. abageni. Gafite imodoka. Yewe nyiringabo. Chéri, bihorere. Oh, gashitani. Mwebwe murimo mura Noneho yambwiye ngo bafite inka, ngo azabona ngo impano. Yewe Yesu! Mwebwe se hari ikibazo dufite? Umuntu utagira ubwanwa ubu ngubu afite inka. Sema. Ubu ngubu ameze nk'umuntu wanyweye amata. Yewe. N'ubwanwa agira. Buretse Yesu, ahubwo Imana. umva se, abantu buriya basanga indege Nawe rero ngo wazanye indege igiye hari umuzigo nari ngiye kujyana, buriya barampamagaye. Ariko rero chéri, urabizi ko Telefone runini. Wayibonye? Yewe, ariko ngewe baranzi barayo. Urabona yayitiye. Ngewe barayo. Yayitiye. Allô, ndashima Imana. Sasa jewe urukumva ukuntu gahunda zimeze, ubwo narindi nagiye kureba chéri, ubwo ngubwo umanukiye hahandi ukazamuka hamwe ahantu hari umukoke, niho chéri wanjye atuye, hirya yo kwa papa wahajya ngo ni kwa papa Gana. Ngo hirya aha hirya hino noneho y'umukoke, ngewe ngo niho chéri wanjye atuye, niho nari nagiye kumusura. Urabona ugeze kwa papa Gana. Ni njyewe rwose, barayoga paperiyote. Cyangwa reka nohereze umwana aze akurebe. Hajya hajya nta musaza wawe ugira? Reka nze mubwire musaza wawe, nta kibazo azi. Kiryo. Ah, karame. Reka nze nohereze iyo aza kurebe, ni musaza wa chéri. Ese mushiki wa? Kuntu imbwa se yavuye. Izo Wayibonye. Mbere yo kugira ngo Ba uyu mwana no mu ntoki. Oya, mwe muretse kumwita imbwa. Hari ibintu kimwe ngiye ngomba kumubaza. Mushiki wawe ibyo yavugaga nibyo. Ninsanga cyujuje nzamushyingira, ariko ninsanga icyo kintu mubaza. Mama, kanywereke, mama, kanywereke, kanywereke. Uyu mu gitondo twaga do ni umutwaza aba yikoreye do. Ko ntakiri santre. Do. Ase mama, ako nawe mama. Nubwo ushaje koko. Ni imigezi do. Do iyi ni umugezi. Iki ntabwo gikora. Fata jyana ibyawe. Mbere yo kugira ngo ugere Yewe, inkoraho, winkoraho. Mutumeze kugira ngo ubone n'amafaranga. Zana. Ndebe, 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 ndebe. Ndabizi ubwo nibyo. Mama, telefone yagatiriye. Ubu ukeneye amafaranga yo kunywa ganja, nabibonye. Genda, genda, wabibonye ko amafaranga mba nyafite. 1000. Ah, do. Wowe genda, genda. Mama, rero, mama, nawe unzi neza ukuntu nzi guhiga. Urabona 1000 koko ino ikamba 1000. 1000. Ntawe ufite. 1000. 1000. Kambe ko yaki. Genda, genda urebe. Ariko mushiki wa, kangiye muba. Uzi ukuntu njya afite mushushanyo w'inzobe wowe, mbere yo kugira ngo mani umusuzugure gutya. Mushiki wa. Ino mama wamubwira ngo ni umusore, ngo ni ibogari. Yarumaga do. Baranzi. Yarumagaye ya do. Yesu nyiringabo! Ah, mama, do. Yahoze avuga Dore ngo agatwe. ngo ni papa nde? Ubundi ko ari njye tuzabana, ni mwe muzabana. Muzabana, ariko tuzabana uruho. Muzabana iyo azakora azagufasha. Noneho gutera inda agahita akora nabi. Zana iki? Zana iki? Haruguru yo ku kiliziya, mushiki wanjye ni wayo umukobwa w'inzobe. W'igito. Urahita umubona. Sawa, Komeza agenda. Ariko ngaruke nsanga ino mbwavuye hano. Urikumva mama? Genda nyine. Oya, ibyo bintu ni imvugo Mama, uri kumwabwira. Ngambwira ni akarembwa. Abonye 1000 arasaza. Mugende ni njyewe Abanye- ufite uburenganzira Mama, gumana. bwo kugira Ubuhe burenganzira hano? Mugende. Aho papa atari musaza wanjye aba ahari. Ntabwo naba nkigiye. Ahubwo reka nzongere wisubize. Ikintu kiriho uriya. Mama, mbese ntabwo tumwakira. Ntumwakiriza se. Mwakira. Yazanye se. Uzanye iki? Korama. Use. Nyumvira. Hagiye kugendera mu njyana yawe. Nganyumvira atangiye no kuvuga ngo tugira imico mibi. Ariko se mubyeyi. Njyewe nyoko ukavuga ngo ngira imico mibi. Ariko se mubyeyi. Buriya rero buriya hari akantu ndagenda numva. Gute nagushyingira utangiye kuvuga ko ngira imico mibi? Niba abana bawe bashobora kukubaza ngo umukwe urabizi ko ari nkusha ngo baramwakiriza iki, warangiza ukavuga uti uzanye iki jyewe ubundi mwebwe bivuge ngo umukobwa wawe ariko ntayo umukobwa wawe imico mibi ubwo niwayikora ngenda nabivuze jyewe none ugiye kujya mu byembe. Haguruka uve hano. Haguruka uve hano. Mujyana he? Warubatse. Harubatse. Izi nzu zose ubona muri Kigali mwemerewe kugira gute kuba nayibamo kunge ifite amafaranga. Urakodesha. Reka nkubwize nuko sinshobora kugushyingira ukodesha ntibibaho. Kandi yakubwiye ngo yitwa Papa ahubwo ubukino baragihubitse afite umugore none kiri kivuga ngo me ntase mabi. Umuntu yivuyemo hano baramuhamagara ngo dore ikintu kiriho, dore ikintu kiriho uri kumva uwo Eliyote uri kumva ni umwana mbere y'isi wawe. Umwitwa Papa Eliyote ahubwo ni umunyamitwe. Jewe barayoga jewe. Haguruka ugende. Haguruka ugende. Wanansuzuguye wavuze yuko ngo tugire imico mibi. None se abo gusiga hano aho nari ngende. Ihute ta. Tuzongeye kugaruka aha ngaha. Wowe se uko nanagukoza nta n'isoni. Cheri bye. Nzamujyana n'ubundi byazi nzamujyana. Ubundi byazi nge nzamujyana. Ibyo ngibi nzagaruka n'ubundi nge ngo ndi muri pewu. Nkumene akiri hano nkumene. Akiri hano nkumene amazuru bibane. Umva nkubwire mukuru. Nta n'isoni. Abantu nk'abara abantu nk'abara simbashaka mu rugo rwanjye. Uwabuze umusore wakujyana kuyi papa Eliyote masheri. Hano isoni ngo ni sheri. Umuntu wambara ikote ishakete mu ntuza mu karuvate biriya bintu wabibonye hehe? Ntabwo ari imyenda afite n'imico mibi. Afite ibintu byinshi yaguhishe. Uwo musana ativuze ngo ni Papa Eliyote. Ntabwo yakubeshye waba urahazi. Ntiwatubwiye ko akora mu mujyi wa Kigali. Ntabwo duha akarenge ajya hanze akazana imfunguzo yatoraguye. Akazi karahinduka urangije ntiwabimenya. Komera. Ni bibi ariko nanone ni byiza. Mbona ntacyo ubaye mwana murabi? Se sha ntacyo ubaye ariko reka nkubwire. Mwe mwarakize dore musigaye mwambaye amashati n'amakaruvati. Musigaye ajya gusyaga mwana imyenda. Ibi ngibi biva mu gusenga. Gusenga nyenda byumva ariko sigaye ngewe narakizwa ngo reka nkubwire akantu. Niba ushaka kugira amahirwe yarimo n'amafaranga, yoboka inzira y'umwami Yesu n'umukiza. Wabyumvishije? Kumvikana Yesu nyine ni uwa mbere ariko nanone urumva. Ese reka nkubaze ikibazo reka nzimubaze. Reba zino diredi zawe. Ubu ngubu koko urambwira ngo ntabwo ngo wakijije. Njye nshaka gukizwa urumva nkazandirimba n'indirimbo z'Imana. Za gospel. Njya no muri korali ariko ikibazo nta mafaranga ya korali mfite. Nta n'imyenda ya korali napfa kubona. Ahubwo nimba wazaza uniza urumva wazatujyana. Ariko wumve ngo duhe narije no kukureba. Mfite ikibazo cyane. Dufitanye gahunda. Umva umwana wambwiyemo nyine n'iki ni kimaze iminsi dutetana n'iki n'iki nyine urumva. Uri mu rukundo? Ni mu rukundo n'amafaranga ufite? Ndi mu rukundo kubera yuko urukundo ni injyana kandi rutavuwe bica nk'izindi zose. Urumva urukundo rwanjye ndarufuze. Uzi ko uri romantike mwana? Ndi romantike ariko ikibazo ni kimwe. Wamba bariye ukarya Imana ukanguriza amafaranga yo koga. Umwana nkaza no kumugurira akantu. Amafaranga yo gutereta? Nkaza no kumugurira akantu ukamutamo akantu. Ushaka angahe? Uhaye na miliyoni se hari ikibazo? Kuko miliyoni uzi ko ari ikiro cy'amafaranga bro. Ikibazo? 5,000. 5,000 byonyine? 5 bime noneho jye mutemo. Buse 5 aramara. 5 se agafanta. Agafanta. Ni wowe rwose Yewe kajya ubundi hari rwose. ikintu kiriho, ntuzagire ikintu ubura jyewe mpa. Nta kibazo rwose, reka nyabike hano adahura na bene ngango ugasanga barayanye. Aho ngaho bikase mani rwose ntabwo yajyamo. Oya, hano ushobora guhura n'abantu bafitiye amadeni, aka ni agafunguzo ka geto, ugasanga nyir'ibyo noneho gusa muri sitema wabize. Ariko rero ikintu nkubwiye, bana, inzira y'Imana Yesu ni umukiza. Ibi bibazo byose ufite ni ukubera yuko wanze gukizwa, sibyo? Ahubwo ngubwo uzaba umubwira uwo musheri wawe, ubwo ngubwo abumvise ni uwahe Umukobwa mwiza w'inzobe, ndamukunda rwose cyane. Areshya ate? Urumva, ntabwo ari umuhondo, si n'inzobe, si Umuhondo si n'icyatsi, n'imyenda. si n'umukara. Umuhondo se ni imyenda. Ahubwo ni umuzungu. Umuzungu? Ngaho rero ubwo uzaba umbwira nabi. Oya, ntugire ikibazo, aya mafaranga nzaguha nyuma y'umunsi umwe, wowe ntugire ikibazo. Urabinyemerera? Gusa umbwirire wa muhungu wari hirya wo kwa Karaveri, umwe ukase ku giti ukongera ukazamuka hirya, ukongera ugakata inyuma y'iminsi, ukongera ukazamuka, none nugera ahandi ukageramo hagati, uragera hamwe byagucangiye, uzamubwire yuko n'umwe wa ruguru wo kwa ruguru. Oya, we ntugire ikibazo. Ariko mburabi ngira ngo uguhe amafaranga urambwira ngo binancana. Oya, nta kibazo. Sha, nta kundi nyine. Mwiriwe. Meze bite? Ni wowe uraho? Ndaho, meze neza. Umeze ute? Meze neza rwose. Ko dusuye se kuri aka kazuba? Wahora ni umutima wanjye waraye ukurota, naraye ijoro ryose nabuze gusinzira, umutima wanjye uri kunyibutsa, numva nshaka guhobera rwose. Biracamo ariko. Ibi biracamo rwose kabisa, ariko wumve ngo muri iyi minsi wazanye gutuza mu ijuru. Oya se. Umunsi wakuzakujyana mu ijuru. Ahubwo reka kunjijisha ko wari warabuze. Nari narabuze yewe, naragiye muri Canada, nahuye n'abantu bo muri South Africa banjyana gukora imodoka. Ubu nsigaye mfite uruganda rw'imodoka runini cyane, none nsigaye mfite n'ubwato bwari igiti ahantu hitwa Kilimanjaro nyine, ni abajura ngo bahantu bita ngo wido bandi babwibye. Narababaye, habuzemo zahabu zanjye zigera mu ijuru, noneho diyama zanjye zo naraguteguye n'impeta yo mu Yo, pole disi. Gusa nyine icya mbere Gusa ahantu ni uko muba wagarutse mwarangaje. amahoro, kandi Ahantu umeze muba neza nta mwarangaje. kibazo. Sister, meze bite? Yego, uriya ni bro wanjye. Ni Ese sawa? ese mbona murabizi. Muraziranye? Mbese We. shu, uyu muraziranye? Uyizi? Yewe musozi. Urabona ariko asa nk'umuntu nzi, urabona harandikwa ngo nimba ari kwa Semabya ruguru iriya, nimba ari kwa ndiye, wenda ndahibagiwe yewe, ndahibagiwe. Kwa Semasaka. Najyaga nkubona wikoreye. Nikoreye njyewe? Ubu uranyibagiwe nawe kandi? Wikoreraga amasanduku. Ubu nawe uranyibagiwe none aha ngaha n'amafaranga, ahubwo pesa mbo amafaranga. Bongo yote na sasa hivi na mtu na gani, la bien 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 bien, comme ça jamais, la vérité c'est moi, la vérité c'est moi, la prothèse vérité c'est moi, jamais je suis. Mbona bite? Oui. Ufite isaha wumvamo? Mbese Prince windutse bona bita gutya? Ufite isaha wumvamo cyangwa? Sasa hivi. Pesa mbo. Pesa mbo, pesa Ubu mbo. se nanjye nyivuge? Pesa mbona na sasa Kuvuga Dar es Salaam. Ikigande siko kwizana n'Igiswahili. Panga panga sikuwa nini nawicha jukumu la katika bongozi kamata wewe. Mimi nataka pesa zangu. Nasikia? Urabona njyewe mfite gahunda yo gukora ubukwe. Uyu ni Mbese shewa. bro, njyewe mwanyobeye. Jya mu nzu hute. Hute jya mu nzu. Amafaranga yawe. Ndimo ndakubwira iby'amafaranga, ubwenge cyangwa bwatembereye bwagiye Dubai. Kamudawo, garuka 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 garuka. Urabona nari naje gutereta, wahora n'iki wa muntu, ibintu byambayeho. Naramanutse, amafaranga wari umpaye. Waramanutse, waramanutse. Unyerera mu bufu uhita uza gutereta sister wanjye ku biceri byanjye. Nyine sister wawe yaryamye arandota. Arakurota? Arambwira ngo nta n'umwe akwiye kubana nawe atari njyewe, ngo ni njye bogari ryiza ku isi, urumva? Ariko barayoga Noneho nawe. akireba ubwanwa mfite. Ubu bwanwa impamvu ngo bwanze gukura kubera imirire nyine mibi. None biriya bitaro nagombaga kujya kubyiyandoramo, naragiye ninywera ikigage, manuka kuri voka, manuka ku bidiya byose ndirira. Gusa sinakuze. Abundi uranzi. Ndakuzi. Ubundi uranzi ngewe. Mbabarira ndakwinjira. Uranzi ku buryo ngewe ndakwishyura. Ndakwishura. Urampa amafaranga. Urayama ntabwo. Tugende nyagu. Urayama ntabwo. Tugende nyagu. Tugende nyine nayabitse nyine mu mwobo hariya hirya, tugende nyagu. Subize.